Niga mu wa kabiri segonderi. Reka maze nguhe ikaze, dutangire adusuhuza ndetse anibwira abakurikiranye Inzobere TV Show, maze avuge. Witwa nde? Murakoze, nitwa Ganza Ivan Credo. Nkaba maze imyaka 3 ntwara moto. Amaze imyaka 3 atwara moto, bidasanzwe. Umwana muto yagutwara jesi ni ibintu birenze cyane. Ariko Ivan, wagaragaye uri gukina filime y'uruhererekane, urongera ugaragara aho. Ivan, iriya filime yo igira ikintu itubwiraho? Iriya filime ni filime nakinnye 2017, yitwa Inkota y'Imana. Yego. Yes, ndagushimiye mukunzi wacu ukurikiranye Inzobere TV Show. Ndanagushimiye cyane wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel yacu Inzobere TV Show. Nawe utarayikora, ngo ikaze kugira ngo winjire mu muryango mushya w'inzobere. Njyewe ndi Emperor Bertin. Uyu munsi reka twakire umuhungu udasanzwe ukiri mutoya uri kugaragaza impano zidasanzwe, muri kumubona kuri kamera. Reka maze nguhe ikaze, dutangire adusuhuza ndetse anibwira abakurikiranye Inzobere TV Show. Nkwibutse ko nawe yakoze subscribe, mu minsi mikeya rwose aragiye kugenda ababwira. Reka tumutume kamera maze avuge. Witwa nde? Murakoze, nitwa Ganza Ivan Credo. Nkaba maze imyaka 3 ntwara moto. Amaze imyaka 3 atwara moto, bidasanzwe. Umwana muto yagutwara jesi ni ibintu birenze cyane. Mbese Ivan, watangiye gutwara moto mu mwaka? Murakoze, natangiye gutwara moto 2018. Yatangiye gutwara moto 2018. Ni imizigo ingana iki uheka kuri moto yawe? Mpeka nk'ibiro nka 70. Aheka ibiro 70, biratangaje, umwana muto kuba yaheka ibiro 70 byose kuri moto. Mbese ubundi ninde wakwigishije moto kugira ngo ube uyitwara bigeze aha ngaha nk'uko wagiye ubitwereka? Ahantu nayigiye kuri stade. Akaba yarayigiye kuri stade. Mbese mwarimu wakwigishije ni iki yakoze kidasanzwe ku buryo byatumye ukunda moto cyane? Nakuze nyikunda, ababyeyi bakampa motivasiyo, ariko banyishyurira amashuri nyine njya kwiga kuri stade. Bakwishyurira amashuri ujya kwiga kuri stade. Tugusanze aha ngaha tugutunguye, nta nubwo wari uzi ko turi buhure nawe, ariko dusanze urimo gutwara. Ahantu tugusanze ni mu rugo waparitse, ntabwo twabona uburyo twakapera cyangwa se ngo twereke uburyo, ariko abantu bakurikiranye Inzobere TV Show turabizeza ko uyu musore tuzamusura mu yindi minsi iri imbere, maze hakatwereka n'ubwo budahangarwa afite. Ivan, gutwara moto ni iki byakwigishije mu buzima bwawe busanzwe? Icyo byanyongereye mu buryo navuga bw'amafaranga, ndetse na experience mu bijyanye na transport. Na experience mu bijyanye na transport. Ufite imyaka ingahe? Imyaka 15. Biratangaje cyane basore kubona umwana w'imyaka 15 atwara moto ku rwego ruhambaye. Iyi moto iri mu bwoko buhe? Ko mubireba ni ajesi Yamaha. Iyi moto ajesi Yamaha, nyamara ibi bintu biratangaje cyane, moto igeze kuri uru rwego iri gutwarwa n'umwana nk'uyu nguyu. Ni ababyeyi bayikuguriye cyangwa niyo wishobokiye wowe ubwawe? Ni ababyeyi, yari iya papa. Yari iya papa. Urakoze cyane. Nyamara murumva bakurikiranye Inzobere TV Show, abakunzi bacu, ko uyu mwana afite impano idasanzwe. N'icyo wabwira abandi bana bafite urwego rwo gushaka gutwara moto cyangwa se bafite ubushake nk'ubwo ngubwo? Icyo nababwira ni ukwiyimaramo ubwoba kandi bakagira ubushake. Yego, ko bishoboka. Mbese ubundi ni iki kikugora kuri moto iyo uri kuyitwara, ni uhetse n'iyo mizigo ingana gutyo yose? Ni ukuba nagera hasi neza. Kuba wagera hasi neza, birashekeje cyane. Uburebure cyangwa se ubugufi bwe nibwo bugenda bukomeza kumubangamira. Ngenda cyane Robert, iyi ni Inzobere TV Show. Dukomeje kuganira na wa mwana udasanzwe utwara moto akiri mutoya, ndetse dukomeje no kugenda tumubaza ibibazo. Ni iki Ivan wakomeza kugenda ubwira abantu b'ababyeyi badaha uburenganzira abana babo ngo bagende bitoza gutwara ibinyabiziga? Icyo nababwira ni ukuzajya baganira n'abana cyane, bakamenya ibyo bakunda, kugira ngo niba ari izo mpano zigaragare bakiri bato. Kugira ngo niba ari izo mpano zigaragare bakiri bato. Gira ijambo rimwe nanone ubwira abana bagenzi bawe bafite umuhate wo kwiga moto ndetse bakanayitwara. Icyo nababwira ni ugushyiramo imbaraga cyane, kandi gushaka ni ugushobora. Kandi gushaka ni ugushobora. Wumva inzozi zawe z'ahazaza ku bijyanye n'iki kinyabiziga ari izihe? Ni ugutwara moto nkigisha n'abandi, ku buryo nanjye Mu minsi iri imbere nakwitwa umuntu ufite kampani itwara moto. Ku buryo mu minsi iri imbere wakitwa umuntu ufite kampani itwara moto. Murakomeza mumubona, Ganza Ivan Credo. Inzobere TV Show twahagereye ku gihe, twamusuye. Mbese Ivan, wiga mu wa kangahe? Niga mu wa kabiri segonderi. Wiga mu wa kabiri segonderi. Wumva ubundi uretse gutwara moto ari iyihe mpano yindi wifitemo? Nakuze numva nshaka gukina umupira w'amaguru. Ivan Credo atubwiye ko yiga mu mwaka wa kabiri segonderi. Nari ndimo nkubaza nti: wumva uzaba iki kitari gutwara moto mu buzima buri imbere? Numva naba umukinnyi w'umupira. Umukinnyi w'umupira. Ariko Ivan, wagaragaye uri gukina filime y'uruhererekane, urongera ugaragara uri kuvuga ibiganiro by'inkuru y'abana ku Nzobere TV Show. Ivan, iriya filime yo igira ikintu itubwiraho? Nta filime, ni filime nakinnye 2017 yitwa Inkota y'Imana. Byinshi byo nabivugaho kwari ukwimenyereza. Byari ukwimenyereza. Ese byarangiye filime uzihagaritse, uzivamo burundu, cyangwa ibya moto byaragutwaye, filime ubu uzivuyemo? Oya, ntabwo ari burundu, kuko club yacu iracyakora kandi hari ibindi Club bikorwa bigitegurwa. yabo iracyakora. Muzongera mudushyire hanze Inkota y'Imana utundi duce ryari? Biri vuba. Biri vuba. Ivan, wagaragaye mu Nkota y'Imana bari kukumenaho igikoma mu mutwe. Ese biriya bo byakiriye gute? Burya cya mbere ni ukwiyakira, kandi numvaga ari filime, ntabwo numvaga ari ibikorwa bibi. Wumvaga ari filime, ntabwo wumvaga ari ibikorwa bibi. Ha benshi kwihanganira biriya bintu biba bigoye, ntabwo bakunze kubimenya cyane, uburyo umuntu yihanganira ko bamumenaho igikoma muri filime ya Ivan. Warongeye ugaragara mu kademi k'umupira w'amaguru. Ushobora kuba ugira impano nyinshi cyane. Ndagerageza. Uragerageza kugira impano nyinshi. Umupira w'amaguru wowe utagiye ryari? Ni byinshi, uzaduha ibiganiro bigiye bitandukanye. Nakuze nkukina ariko bitari impano, ariko byaje kugaragara nyine 2018. Byaje kugaragara 2018. Ukina kuhe mwanya? Umwanya wa karindwi. Umwanya wa karindwi. Uri umwataka ukomeye cyane, utsinda ibitego. Kabisa, urumva ko ari impano zigiye zitandukanye. Se wagira ikintu uvuga kuri football? Football ni umukino mwiza kandi utanga ibyishimo. Ngira ngo kuwukina wese ngira ngo arabizi, kandi ni umukino mwiza. Ni umukino mwiza. Ese bitari football, ni uwuhe mukino wundi wumva wishimiye gukina? Tennis. Tennis, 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 tennis. Yes, arakoze cyane Ivan Credo. Murakomeza kugenda mubona tumusanze mu rugo iwabo, tumugwa gitumo agiparika moto ako kanya, maze atubwira ibi byose mugiye mubona. Wamwumvishe cyane ko yagiye akina muri filime yitwa Inkota y'Imana, agaragara mu kademi k'umupira w'amaguru, ndetse anagaragara cyane mu buhanga bwo gutwara moto akiri mutoya. Ivan tugiye kumusanga, tumwegere cyane, maze atuganirire ku bijyanye n'iriya nkuru y'abana yakoze ku Nzobere TV Show mwagiye muyibona. Ivan, iriya nkuru yo yaje gute ubundi? Ya nkuru nari mvuye ku ishuri nyine zo mu dutabo, noneho nzana igitekerezo cyo kuvuga udukuru, ndatwandika, noneho marume araza turagashootinga nyine, tugashyira kuri YouTube nyine. Araza muragashootinga, mugashyira kuri YouTube. Ese Signal Pro yaje kukuganiriza gute kugira ngo umenye iby'iriya nkuru? Ni njye wamushatse, kuko numvaga nyine mbishaka ko kakorwa. Nawe arabinyemerera, kuko n'ubundi ntabwo we yatekereza, yashakaga ko nanjye natera imbere. Yashaka ko nawe watera imbere. Byaradutangaje kubona umwana muto azamuka ku Nzobere ari gusoma agakuru neza bigeze hariya. Wabyakiriye gute? Nabyakiriye neza, kuko narabishakaga kandi byatumye nanamenyekana. Kanari. Yes, Ivan, gira ijambo rimwe ubwire abantu bakurikiranye Inzobere TV Show, ndetse banahora bayikurikirana umunsi ku wundi. Icyo nababwira ni ugukora like, share and subscribe ku Nzobere TV Show. Urakoze cyane Ivan, turagushimiye cyane. Murakoze cyane. Ya, nkomeje kugushimira cyane mukunzi wari ukurikiranye Inzobere TV Show. Ndanagushimiye cyane wowe wakoze subscribe, ndetse nawe utarayikora ndaguha ikaze kugira ngo ukore subscribe maze uze mu muryango mushya w'inzobere. Nk'uko mubibona, ikiganiro twari twaguteguriye n'umusore wacu twari twasuye, Ivan Ganza Credo, kirangiriye ahangaha. Turagushimiye cyane. Ngende cyari MP Robert, iyi ngiyi ni Inzobere TV Show. Dukomeje tubasaba gukora subscribe na share, ndetse niba hari ikiganiro wifuza tuzakuganiraho, cyanditse hasi muri comment. Ciao ciao, naho utaha mu bindi biganiro ku Inzobere TV Show. Kurikirana Inzobere TV Show kuri YouTube channel, ubashe kuzajya ukurikirana byinshi byiza tuzajya tukugezaho ku gihe. Mu ikoranabuhanga, uburezi, ubuzima, amateka, ibigwi n'ibyegeranyo ku bantu mwakunze kandi mukunda muri benshi, ndetse n'imyidagaduro. Kora subscribe, bizajya bikugeraho ku gihe kandi vuba. Inzobere TV Show, feel you like hope and knowledge.